Tumuvuge wowe, uriya mugore wari wenyine w'ako gakobwa wazana uwo mugabo muri iyo nzu, yajya areba ahandi bajya kubikorera. Si we. Ariko uzi ko atera irari umwana w'umukobwa. Cyakoze nanone nyine biba Nane, bigoye reka kumva mama nkubwire. wawe ari muri Noneho wasanga n'akana k'agakobwa katanaryama. Arara ijoro. Yamba. Buriya rwose ndakubwiye ngo uriya mama we nawe ari gukora amakosa. Buriya nyine iyo urimo kwijajabira Kandi kandi icya uzi ko mbere- ufite abana bakuru, wakakwiye Ako nawe kugira ahantu yakoze ujya. ubujiji. Icya mbere sinase, ntabwo ari se, ubundi se nta n'amahano arimo, ni nta Asa mani na mwana. ntabikaze. Nanone ni ugusangira inyanya n'inyoni. None se uba uri kumbwira ngo uwo mama we agiye akana kawe noneho kwanza. Ni ugusangira inyanya n'inyoni, vuga ati Noneho mama we agiye ni nko gusangira inyanya n'inyoni, Mana. Vuga ati ahubwo inyoni ziba zahuriye kuri nyanya rumwe, ziba zahuriye kuri nyanya rumwe kandi ziba Cya ibintu birakaze, reka mbabwire. No. Nyine turi kubiseka. Zirya zisahuramo, uri kumva mani, nyine Noneho ni birababaje. ukurya ngo atansanga. Ubwo se urumva agakobwa kahengeye nyina agiye ati reka ngire vuba vuba, uri Aho kumva? kuvuga ngo buriya kwifata byabananiye, kuko kwifata byaba babonye agiye kwifata birabananira, baravuga ati reka dukwakwanyeho nk'utunota dukeya. Muraho neza nanone, so nimurahora mumeze mute? Kuko turagarutse, kuko mumaze kutumenyera. None se ubu ni uku twirirwa twivuga koko? Channel ni media Abeza, Abeza Media, kandi murabizi neza ko tubaha ibintu byiza byiza cyane. Rero twagarutse, ariko Naomi, sha, njye ndumiwe, ubonye biriya bintu. Ah, cya nanjye ndumiwe pe. Ndahiro, ndagize ngo ni njye Kabisa. njyenyine hari wabonye wagize wumiwe. Umutima wanjye njye ni ubwa mbere. Biriya bintu bibaho. Sha, njye ni ubwa mbere mbonye ibintu nka biriya, umutima wanjye nkumva urumiwe. Uzi ko neza neza umuco Abanyarwanda bawuciye, waratakaye neza neza. Ubu dusigaranye iki? Muko agakobwa kashikoye kahaga. Nanjye ndumiwe, ni ukuri kw'Imana. Njye reka buriya rega nari nabuze ukuntu mbikubwira. Yego. Mbese umukobwa ari gupfa umugabo na nyina koko. Iyo areba abona uriya mugabo bari mu kigero kimwe, ese ntabwo azi ko umugabo aza kwigirira nyina koko? Bajya ngo bamuheho. Nawe uzi se ikintu gisigaye kiriho nyine? Uwo mugabo, ikosa ni iry'uwo mugabo, kandi uwo mugabo nyine arareba uwo mukecuru amaze gusaza, yazanye iminkanyari, yareba akana akamera amazi. Kandi ako kana, uwo mukobwa nawe ntabwo azirengagiza rya fito ry'uwo musaza, niyo yaba ari umusaza ariko atanga amafaranga. Ntabwo rero aho niho si ibyo bari gupfa. Umugabo asa njye ndi nyina namuharira. Umva, njye nyine Njye ndi nyina namuharira. Nigize kwigiraho hirya gatoya, mbwira byatangiye gute? Buriya nahageze nyine birimeze kuriya. We ntago uzi gukurura inkuru neza. Njyewe do daba. Simbwire. Nyina sinzi ahantu yari yanyarukiye ku isoko nyine, urabona ko bafite n'abari abana batoya, bo bari baba bagiye gukina muri karitsiye. Nyina anyarukira ku isoko, umukobwa asigara kwa kundi nyina ari kwitunganya. Ubwo nyine niba yari asanzwe n'ubundi basambana, bagira ngo nyina ari butinde ku isoko. Nyina atashye avuye guhasanga gwambikanye. Ibaze nawe, umugabo wawe hejuru y'umwana wawe, we wakora iki? Uri kumva utakica mwa gusa nanone njye sinarenganya umukobwa, narenganya icyo kigabo kijya hejuru y'umwana Ari, reka w'umugore wacyo. nkubwire rwose, wivango ntiwarenganya umukobwa ngo ahubwo warenganya umugabo. Niko ye, aho umuco ukuntu wacitse, atakabaye umuco wacitse koko. Tubwizanye ukuri, uwo mwana w'umukobwa arabona icyo gisaza cyo bahuriye. Uzi ko ubundi njyewe ukuntu kera twari tumeze, cyangwa se mu bihe byashize, iyo wabaga ubonye umugabo, niyo yabaga ari no yari mu rugero rwawe, akavuga ngo arashatse, ntago wongeraga kuvugana nawe. Wumvaga nyine ubwo nyine mutari mu kigero kimwe, wumvaga kurenzeho. Noneho ukabona umuntu w'umusaza uzi neza ko aryamana na mama wawe. Erega ntekereza ko ikintu kibitera, muri kino gihe hari abakobwa tudashaka gukora. Rero niba tudashaka gukora, tuzabeshwaho n'iki? Tuzabeshwaho n'amafaranga y'abagabo banyu, sibyo? Ntawe n'umugabo wawe nyine tuzabeshwaho n'umugabo wawe ashobora kundeba akambeguka, nkabeshwaho nyine n'ayo mafaranga ye. Ariko ari kumva ko nyine uwo mukobwa wenda hari ahantu yakoze akantu k'agakosa nyine. Wenda iyo batanabikorera aho ngaho, iyo banihangana, wenda bakaza baba basanzwe nimba bajya n'ahandi Mu by'ukuri. n'ayo maroge bakagenda, ariko ntibayikorere mu buriri bwa nyina mwa. Nanone ari ahantu nyina ari gukora amakosa. Ariko nyina None se we nyina agukubitiye ishyano. Noneho reka nkubwire. Si ibyo no kuvuga ngo ni umwana wawe, ari n'uw'ahandi. Noneho hari n'akakobwa kawe ngo ugasanze ku mugabo wawe kwanza. Noneho ariko nanone kamubwire, Buriya akazabona umugabo. Uriya mugore we tumuvuge wowe, uriya mugore wari we nyina w'ako gakobwa wazana uwo mugabo muri iyo nzu, yajya areba ahandi bajya kubikorera. Si we Ariko uzi ko atera irari umwana w'umukobwa? Cyakoze nanone nyine biba Nane, bigoye reka kumva mama nkubwire. wawe ari muri Noneho wasanga n'akana k'agakobwa katanaryama. Arara ijoro. Yamba. Buriya rwose ndakubwiye ngo uriya mama we nawe ari gukora amakosa. Buriya nyine iyo urimo kwishajabira Kandi kandi icya uzi ko ufite abana bakuru, Ako wakakwiye nawe kugira ahantu yakoze ujya. ubujiji. Icya mbere sinase ntabwo ari se, ubundi se nta n'amahano arimo, ni nta Gusa mani ntabikaze. Nanone ni ugusangira inyanya n'inyoni. None se uba uri kumbwira ngo uwo mama we agiye akana kawe noneho kwanza. Ni ugusangira inyanya n'inyoni, vuga ati Noneho mama we agiye ni nko gusangira inyanya n'inyoni, Imana. Vuga ati ahubwo inyoni ziba zahuriye kuri nyanya rumwe, ziba zahuriye kuri nyanya rumwe kandi ziba Cya ibintu birakaze, reka mbabwire. No. Nyine turi kubiseka. Zirya zisahura, uri kumva mani nyine? Noneho Birababaje. ni ukurya ngo atansanga. Ubwo se urumva agakobwa kahengeye nyina, agiye ati reka ngire vuba vuba, uri Ahubwo kumva? uvuga ngo buriya kwifata byabananiye, kuko kwifata byaba babonye agiye kwifata birabananira, baravuga ati reka dukwakwanyeho nk'utunota dukeya. Rero. Baba baguye igitumo. Rero Nyine- mwa mwe, turabiseka We ariko wambwira birababaje. njyewe nyine ubundi ni vision nyine y'iki gihe turimo. Cyakora ariko se ubundi nawo ubundi bw'ubundi kera, reka nkwibareze, wenda wowe uranduta, ubundi kera bwo ntibasambanaga? Rero reka nkubwire, genda sinavuga ngo ntibyabagaho, ariko ntabwo byari indenga nk'uko ubu. Urabona yenda tugereranyije nka 90% ntabwo abantu basambanaga, kuko iyo wahuraga, ni urugero nk'ibi ngibi bari kuvuga ngo umwana ngo uri kumusangira na nyina, ari gusangira umugabo na nyina, nta nubwo yahingukanaga n'aho umubyeyi nk'uwo mugabo ari, yumvaga ari umuntu wubashywe. Ikindi kandi, gusambana niyo yabaga ari inshuti yawe, witwa ngo ni inshuti yawe, muri abasore n'inkumi, ntimwahuriraga mu nzira ngo wenda byibuze munavugane. None se nabaga mponye nk'inshuti yanjye, nkahungira kure, nkagenda kugira ngo ataza kumbona. Noneho iyo yabaga, ni urugero, anguye gitumo nyine, bikaba ngombwa yuko nyine yandangije kumbona, niyo yabaga nsuje naboraga ahantu nkwirwa. Harya ubwo tuzasambana dute? Hari umuntu wigeze kumbwira ngo abantu ba kera bajyaga mu gisambu, ugasanga mu gisambu umwe ari hariya, undi ari hariya, undi ari hariya, bazengurutse ari udukupure, barasambanaga. Bivuze ngo ni umurage ahari baturaze. Ariko nyine ugereranyije n'iki gihe turimo, ntabwo usanga ibyo bintu by'icyo gihe ntabwo ari nk'ubu, kuko uburyo basambanagamo, none se yabaga, njye nubwo baba ngo basambangaga couple, ni nk'ibyo nyine byo muri mu 10%, ntabwo babura, abo ntibabura. Ari none se ugira ngo hari abantu batwaraga inda nk'uko zirimo kugenda ubu, zirimo gutwarwa ubu? Kera byagendaga gute hajya? Kera se nyine nkubwire ngo Sibabyariraga n'iyo umukobwa yabaga bamusabye, noneho babaga bagiye gufata irembo byo, noneho kuva icyo gihe n'umusore baramubwira ngo ntugaca, ntukajye, nujya uhura na wa mukobwa, jya wigira hirya, kuko iyo babaga bahuye. Byagaragaraga ko yamufashe ku ngufu. Niyo umukobwa yenda yabaga agiye nko mu gisambu amuhunga, umuhungu akigaragaza akajya kumusanga, umukobwa yarasakuzaga cyangwa se yagenda akajya kuyibwira iwabo yuko yahuye n'uwa muhungu, bahitaga bafata umwanzuro kugira ngo ubwo bukwe buhagarare. Mbese nka kwa kundi wenda nyine ubukwe burimbanyije, nka kwa kundi nk'abakobwa bajya baherekeza umukobwa ngo bakajya gusasa nyine, ubu ngubu nyine ahubwo baramuherekeza. Ntabwo ubu ngubu vision y'ubu, abakobwa baherekeza mugenzi wabo bakagenda bakamumanikira amarido, bakamushyiramo imitako, ariko ntabwo bamuherekeza mu cyumba gusasa, arijyana. Kandi muri kino gihe umuntu asigaye asangayo n'umuhungu. Kera niko byagendaga. Rero reka nkubwire, gusasa kuri kiriya gihe gutandukanye no kubu. Reka mvuge uko ubu ngubu, wenda ukwa cyenda ndakaza kukubwira uko ubu ngubu. Urabona umukobwa ajyanye na bagenzi be ngo bagiye gusasa by'umuco, bafatiyeho baragiye. Ugasanga umukobwa yashashe, hari n'abasasa bakamuryamaho n'umusore bagatinda no gusohokayo. Noneho ubundi mbere, reka nkubwire, ubundi mbere ukuntu basasaga, wabaga uri bujye gusasa mu ijoro nyine nk'umuntu uri bubyuke asezerana, ugasanga umuhungu iyo nzu nta nubwo ameze nk'utayiherukamo, noneho ugasanga yisohotsemo nyine ku buryo muri buze nabo abakobwa ntibamuce iryera. None umukobwa arajya gusasa agasanga umuhungu ayibwagarayemo, nta nubwo arazi yuko ari kubera ki barasanganwe, ntacyo ari kujya kumuhisha. Haramuhisha iki se mu gitondo, mu kanya gato bari kumwe? Kandi ko bajyaga gusezerana, bajyaga kubana, icyo gihe nta muntu uherukana n'undi. Nese ubu iyi si iragana hewe ariko? Nta muntu uherukana n'undi, akaba azi ngo itariki y'ubukwe ni iyi, bikaba bizwi kuko byavugwaga n'ababyeyi babo. Ababyeyi bo ku muhungu n'ababyeyi bo ku mukobwa babaga bazi ko ubukwe nyine umuhungu utegure, umukobwa itegure. Ese umukobwa ajya gusasa ariko umuhungu akigira iyo, nk'uko ubu bajyaga gusaba, bagiye gusaba umwana w'umukobwa, ari kwa kundi bari bagiye kuza bazanye inzoga zo gusaba, ntabwo umukobwa yigeraga aboneka hanze. Ariko ubu ngubu araca n'abarimo gusaba akabaca impande akajya kunyara. Byose ibyo bintu urumva bitaracitse? Sha, umuco waracitse, ndumva naho tugana pe. Noneho ugasanga umukobwa ngo arahagurutse ngo agiye guherekeza umusore, yamuzanye no mu rugo barimo kurya. Meruka ngo yarageze. Baje gusaba, kandi ubundi basabiraga abantu badahari. Nyine hari akantu mfite.